Nzi twari turi mu myitozo ya Imyitozo ni iyiki? Ni football, ni rugby, ni iki? Murakoze, ni imyitozo yo kubyina. Mu busanzwe tuyo turi itsinda ribyina. Ah, okay. Itsinda ryanyu mwumva mugamije iki? Ese muri bangahe? Ese mukora gute? Murakoze, itsinda ryacu turi bane. Uburyo dukora mu buryo nyine bwo kwiteza imbere, binyuze mu mpano nyine dufite, nubwo bitari byaza nyine, gusa nyine twizeye ko bizakunda. Ese ku bwawe impano ufite wumva ni iyihe? Dusobanure, ntabwo twumva neza. Impano ni iki ubundi? Kwanza ni iyihe ufite? Murakoze cyane. Impano ngiye mfite ni iyo kubyina, kuko ni ibintu nakuze nkora. Ntabwo ari ibintu byiza cyangwa se ngo bigende gute, ahubwo ni ibintu byanjemo mbona mbikora. So niyo mpamvu rero mbikunda, niyo mpamvu mbyita impano, kuko ari cyo kintu nkunda cyane kandi nkora. Okay. None se nkubaza akabazo ka nyuma. Yego. Wumva iyo ubyinnye bikumarira iki, bigufasha iki? Murakoze cyane. Iyo mbyina numva nishima, ndetse numva nyine nanahinduka muri njyewe, kandi iyo mbyina na bagenzi banjye mba numva aribyo byiza kuruta ibintu byose. Okay. Sawa bro. Sawa, murakoze. Bazabona ibyo mukora nk'uko nabasuye, ni iki wabasaba? Ikintu nabasaba ni ukudushyigikira, bakadufasha, just bakajya kuri bakaduha subscribe, share, comment, bakadukurikirana nyine, bakadufasha bishoboka nyine. Umuntu waba ufite ubwitange, wumva ko kubyina ari ibye nyine, ubikunda, yadufasha nka mugenzi we nyine, kuko natwe nibyo dukora. Ushaka kutujoyininga watujoyininga, nta kibazo. Okay. Wanyibutsa amazina yawe? Nibishaka Eliya. Eliya. Hanyuma Eliya, ese nko muri famiye yawe iyo babona ukora biriya bintu byo kubyina, babifata bate, babibona gute? Babibona neza, ariko tujya gutangira twatangiye batabyumva. Twatangiye nyine batumva ko kubyina nyine, ariko nyine ubu ngubu turi kuzamuka nyine, tumaze gushyigikirwa n'ababyeyi, kandi ibyo umubyeyi yahaye umugisha birakomeza bigakura kabisa. Just niba ababyeyi bacu baradushyigikiye, urumva dukeneye ubufasha nyine, buracyahari, ntabwo twari twagera kure, ariko nyine biracyakenewe nyine abadufasha. Thanks brother. Thank you. Njye iyo ndi kubyina ukuntu niyumva, mba numva binshimishije, kandi numva ari ibintu nkunze, atari bya bintu byo kuvuga ngo ndi kubyina nyine mvuga ati aka kanya ndahita njya aha, cyangwa mbyihorere, cyangwa nzahite mbyihorera ngende. Njye ndabibyina, ndabyina avuga ati njye ndashaka kuzamura impano yanjye na bagenzi banjye. Ari imvugo ikunze gukoreshwa bavuga ngo twatwitse. Ese uba wumva umuriro watsa bien, ugatwika bien? Uratwika byata. Tukagera ku rwego rwo hejuru twifuza. Hanyuma urwego mwifuza ni nk'uruhe? Ni nko kugera ku rwego rwa Bruce Melody wenda. Ni ukuvuga ngo mu bahanzi nyarwanda umuhanzi wumva wifuza kumera nkawe ni Bruce Melody? Cyane. Aha. Hanyuma nk'ubu uramutse ugize amahirwe yo guhura na Bruce Melody, wamusaba iki, wamubwira iki? Namusaba kutuzamura tukagera kure, cyangwa tukagerana nawe kure. Ikindi.